Hello friends and family, mumeze mute? Ndabasuhuje mwese aho muri muce zitandukanye. Nizere yuko mumeze neza, Uwiteka akomeje kubarinda, natwe tumeze neza. Uyu munsi rero ngiye kubereka ukuntu wategura isosi irimo fromage cyangwa se cheese, ibiryoshye cyane kandi ikindi iroroshye nyine kuyitegura. Ntabwo ndakoresha ibintu byinshi, ni ibintu bisanzwe buri wese yabona. Ikindi iyi sosi ngiye gutegura wayirisha nk'umugati cyangwa se ukaba wayirisha ifiriti. Kwa mu mwanya wo kuba wakoresha ketchup cyangwa se mayonnaise, ukaba wakoresha iyi sosi ukayirisha ifiriti cyangwa se ukaba wayirisha umugati. Aha ngaha rero numukije isafuriya, iyi ngiyi ni butter, niyo ngiye gukoresha. Ntabwo ndakoresha nyinshi, ndashyiramo nke iringaniye kubera isosi ngiye gukora. Ntabwo ndakora isosi nyinshi, ni agasosi gakeya. Ariko iyo ugiye kuyikora nyine biterwa n'umubare wabo uri kuyikorera cyangwa se abo uyitekeye, ushobora kongera cyangwa se ukaba wagabanya. Bata rero iyo uyishyizemo urayireka ikamanza ikayonga yose. Bata rero ndabona isa nk'irangije kuyonga. None icyo ngiye gukurikizaho, ngiye gushyiramo confla, ndashyiramo utuyiko tubiri dutoya. Uramutse udafite iyi confla, ushobora kuba wakoresha ifarini isanzwe, ariko nyine byaba byiza cyane ukoresheje iyi ngiyi nkoresheje, iyi confla atari ifarini. Ariko nyine utayifite nta kibazo wakoresha ifarini. Iyo urangije gushyiramo rero confla uyita uvanga, kubera iyo ihuye na batu uku nguku biyita bifata. Uyita uvanga kugira ngo nyine wirinde yuko bishobora kuyita bifata. Ntabwo ugenda uyireka rero, ukomeza uvanga kugira hataza kuzamo utuntu tw'utubumbe. Iyo uvanze wagera aho ngaho ukaba ubyihoreye, hazamo utuntu tw'utubumbe. Ariko iyo ukomeje kuvanga ntabwo tuzamo. Noneho ngiye gusukamo amata y'inshyushyu. Nabwo usukamo ugenda uvanga kugira ngo bitaza kugira bimwe bigenda biribumba. Noneho rero inshyushyu ugenda wongeramo gake gake ukurikije ukuri kugenda ubona isosi yawe ifashe. Rero rwose niba uri umuntu wikundira ifiriti ukoresheje iyi supu, ntabwo ari ngombwa ko wakoresha mayoneze cyangwa se ketchup. Iyi supu ubwayo yabiguhagije. Cyangwa se ukunda umugati, umugati wawe nawo ushobora kuba wawurisha iyi supu, nabyo biba biryoshye. Noneho ngiye gusukamo ya cheese narabye, nayo kubera irabye nyine uyinyanyagizamo. Noneho warangiza kuyinyanyagizamo ka kamamiyo kawe ukongera ukavanga. Ni ukuvuga ngo cheese yo nyine bitewe n'ubushyuhe igenda iyongera muri ya supu. Iyi fromage nkoresheje ni Gouda cheese.
noneho ngiye gushyiramo nakunyu gakeya kubera no muri cheese harimo umunyu. Urakomeza rero ukavanga wirinda yuko bishobora gushirira, ikindi nyine uburi gutekera ku kariro gakeya. Aka karungo ngiye gushyiramo ni black pepper, ni nako konyine karungo kifu ndi bushyiremo, nabwo ntago ndashyiramo kenshi cyane, ni nk'agace kakayiko nka kimwe cya gatatu cy'akayiko, ariko ukunda black pepper nyinshi ushobora kuyongera ugashyiramo nyinshi. Noneho hari ukuntu njya mbivanga nkashiduka isosi nayise isupu, ariko iyi ngiyi ndi kubereka ntabwo ari isupu, ahubwo nyine ni isosi kubera yo igomba kuba nyine ifashe cyane. Nk'uku nguku imeze ntabwo irafata neza, ariko ukomeza nyine gutekera ku muriro mukeya ugenda uvanga kugira itaza kuba yashirira, niko nyine igende irushaho kugenda ifata. Nureba video rero ukabona urayikunze, ntiwibagirwe no gukora like. Ikindi niba uri mushyashya ahangaha kuri Derede Pass Family, tuguhaye ikaze na karibu. Ntiwibagirwe no gukora subscribe kugira video yose twaprodinze ujye uyibona mu ba mbere. Niba nawe rero uri kureba iyi video warakoze subscribe, turagushimiye cyane tubikuye ku mutima. Imana iguhe umugisha. Murabona ko ahangaha iri kugenda irushaho kugenda nyine ifata yegerana. Isupu rero yahiye, ngiye kuyarura mbere kukuntu imeze. Urabona ukuntu yafashe, igenda irushaho gufata uko ugenda nyine uyivanga ikiri ku muriro ukomeza gutekera ku kariro gakeya, igenda irushaho gufata kuko nyine igomba kubifashe kubera nababwiye ko iryoha cyane uyirishije nk'umugati cyangwa se ifiriti. Rero ntuzongere kugira ikibazo ngo nta ketchup ufite cyangwa se nta mayoneze, wabasha kwikorera iyi sosi kuko biba bijyanye, ibiryoshye cyane. Mwakoze rero kubana nanjye muri video y'uyu munsi. Uwiteka akomeze kubarinda, Uwiteka akomeze kubagirira neza. Ndabakunda. Ciao ciao.